Munyana yakomeje atuganirira agira ati ninde utari gukurwa umutima n'inkuru bucura yaranzaniye gusa nubwo byari kutubabaza bingana iki sinzi niba nikuze yari kubasha kubyakira mu kwahagira kwinshi no kuvugana ubwoba bwinshi bucura yaje agira ati icyizere icyizere ya bucura yari ari kubura uko abimbwira nkumva ari kudidimanga amatsiko akambana kenshi ndi kwibaza icyabaye kuri icyizere nanjye nari mpangayitse nafashe bucura ku rutugu mwegereza ku buriri ndamwicaza musaba gutuza akambwira bucura n'ikiniga cyinshi yari yumviriye arambwira ati icyizere yapfuye numvishe inkuba mu matwi yanjye mbanza kugira ngo ni ikiganiro ndi kugirira mu nzozi zanjye ndabihakana nti ntabwo bishoboka bucura yarakomeje ati icyizere yiyahuye yijugunya mu mugezi mese nicara ku buriri ndatuza umutima urakonja utangira kuncira urubanza natangiye kwibwira ko yiyahuye kubera ko namuhakaniye ibyo gukundana nawe numvishe urubanza ruri kuri njyewe bucura yicaye iruhande rwanjye ari kurira apfuneka ndamukabakaba mufata ku maso ndamuhoza ari nako muhumuriza mu gihe tukiraho nikuze yaje atarwambaye agahinda kuzuye ijwi rye ari gutabaza ati mama mbega agahinda ko kubura umuntu wakundaga nasohotse nihuta nsanganira nikuze yari yacitse intege uretse uburibwe no kubabara byari mu mutima nta kindi numvaga afite nari ndi kumvira ijwi rye hasi nuko ndunama ndakabakaba nsanga nikuze ari hasi ari kurira cyane ari gusirita ibirenge ibi by'abana naricaye ndamukikira mushyira ku kibero cyanjye nuko ntangira kumuhoza ariko byari bigoye kuko nanjye numvishe mukuru wanjye nanjye ntangira kurira bucura yaraje nawe atwicara iruhande dufatanya guhuza mukuru wacu nubwo nabonaga gusa impumuro y'umukungugu yari iri ku myenda yacu amarira ya nikuze yari yaciye imikuku ku mitima yacu nyuma y'akanyari agahinda gusa uruhanga rwa nikuze rwashizemo amarira nuko mfasha nikuze tumujyana mu nzu turamuryamisha inkuru yo kwiyahura kwa cyizere yari yakwiye hose gusa icyambabazaga cyane nuko bari batangiye kwita nikuze umuteramwaku umuryango wacu batangira kuwuha akato umusururu wacu ntiwari ukibona bo kuwunywa iwacu bari baduhinduye ibicibwa badushinja ibyaha tutazi mbese mu rugo hari agahinda gusa ariko nikuze we byari ibindi n'ibindi ntiyarakivuga uretse kwimyoza no kumirwa nta kindi yakoraga mama nawe ntiyari kuntonganya amagambo ye yari yashize ivuga numvaga mbabaye kuko kuntonganya byibura byatumaga numva ijwi rye namenye ko mu gihe cy'ibyago aribwo menya inshuti za nyazo ariko ni nabwo umuryango urushaho kwegerana nikuze ntiyabashaga kurya no kunywa yahoraga mu nzu nkajya numva mama amubwira ati hangana urye mwana wanjye nawe wikwiyahuza inzara nikuze agasubizanya agahinda kenshi ati reka nipfire mama reka nipfire n'ubundi nta kintu nkimaze kuri iyi si amagambo nk'ayo yababazaga imitima yacu twese uko tuba mu rugo ariko nari mfite bucuruzi kwakira ibintu we yaratangiye kujya amwenyura agashaka kudushimisha nubwo yabaga ameze nk'uri kubyinira abahetse ndetse nikuze yanyuzagamo agaterura atese mama ni iki nakoze cyatumye kizeraho kwemera kubana nanjye yarahisemo kwiyahura igisubizo nk'icyo ninde wari kukimenya se uretse njyewe wari uzi ukuri ku byabaye nta kindi mama yakoraga uretse guhobera nikuze akamukomeza akamuhumuriza amubwira ati hangane mwana wanjye wasanga iwabo hariyo abazimu babarakariye bakabahana reka kwishinja icyaha amagambo nk'ayo numva ari meza nubwo njye nahoraga ndi umunyabyaha imbere ya mama ariko byibura nishimiraga ko abavandimwe banjye bafite umuntu bitaho se wa cyizere nawe ntiyari yorohewe n'urusisiro rw'iwacu buri wese yamubwiraga amagambo ashaka bigatuma ahungira iwacu
dore ko Cyizere yari umwana umwe wabo. Inama zo guhirika Kanyandekwe ku ntebe z'abaryama zari zimaze gucika intege, kuko bamwe mu bayo baragize inama bagize ubwoba bavuga ko Kanyandekwe ari we wateje icyo cyago bamurwanya bose. Uretse intimba yari iri ku mitima yacu, ibindi byose byari amahoro, kuko imvura yari imaze iminsi igwa, imyaka itohagiye, nubwo ntabonaga icyari ikindi kiganiro cy'abajya iwacu mu baryama. Intimba n'agahinda ntibibuza umunsi kugenda. Nabonye ibintu byose bishobora guhagarara uretse igihe. Nyuma y'iminsi itari mike agahinda kari kamaze kwibagirana, ariko umutima wa Nikuze wahoraga wijimye. Kanyandekwe nawe yakomeje kuyobora urusisiro, nubwo ategeze imenya iby'umugambi wo kumukura ku buyobozi. Rimwe ari mu gitondo nakanguwe n'urusaku mu nzu hafi y'umuryango w'icyumba nararagamo. Bucura yari ari kubuza Nikuze agira ati: "Ho yasigaho wijya kurenganya Munyana, Munyana ararengana." Nikuze nawe agasakuza cyane, ijwi ririmo ikiniga n'agahinda ati: "Reka mwice byose, ni wowe wabiteye." Nari ndi mu buriri nkumva ibyo byose nkajya ngira ngo ndi kurota, kuko hari hashize iminsi itari mikeya umubano ari mwiza mu rugo. Nanjye ndi gutanga umusanzu wanjye ngo urugo rwacu rutere imbere, ndetse nanjye nari ndi kugerageza kugaragaza ko nshoboye. Ubwo navuye mu buriri nibaza icyabaye kikaba kiri gutera Nikuze gushaka kunyica. Nikuze yakomeje gusakuza ati: "Byuka wakivumewe nkwice, ubundi amahoro aboneke." Bucura agatangatanga amubwira ati: "Ubu se ko wibagirwa ko babeshye ngo Munyana napfa, nibwo imvura iragwa, none imvura ntiri kugwa kandi nawe ahari." Bombi bavugaga nk'abari gusunikana, bisa nk'aho Bucura ari kubuza Nikuze kwegera urugi rw'icyumba nararagamo. Nikuze yamusubije agira ati: "Nubwo atapfuye, ariko amaraso ye twayahaye ubutaka. Naze nanjye amaraso ye nyaho urukundo rwanjye, ubundi ngira amahoro." Bucura akomeza kwitambika. Maze kumva ayo magambo ya Nikuze numvishe ngize ubwoba bwinshi. Ntangira kwibaza niba yamenye ko Cyizere yankundaga mbere y'uko apfa. Nari nzi ko ibyo Cyizere byibagiranye, natangiye gukeka ko Bucura yaba yamvuyemo akabwira Nikuze ibyanjye na Cyizere. Umutima wuzuye ubwoba ntangira kwibaza ikiraba mama nabimenya ko nacaga mukuru wanjye inyuma. Inzi mbana ntoya mboraho nkwirwa, nuko nihagararaho negera urugi ngo nkingure, nuko nkura umutima wanjye mu rungabangabo menya icyabaye, nuko nisobanure. Negeye urugi bwangu yewe sinigeze nibuka no gutwikira ubwambure bwanjye, kuko ibitekerezo byari biri kure cyane, nibazaho ndazibandwa nzerekeza. Uko nagafunguye nahuriranye na Nikuze ari gusunika urugi n'imbaraga nyinshi, abanjugunye ku buriri kuko nari impumyi. Sinari nzi ngo ndiramira gute uretse kuvuza induru ngira nti: "Ni mu ntabare ndapfuye, ni mu ntabare ndapfuye." Ubwo Nikuze nawe yari ari kunyegera, intego yiwe kwari ukunyica. Sinari nzi igikoresho Nikuze afite, ariko ubwoba bwo bwari bwinshi mu mutima wanjye. Ndi gusakuza cyane ni: "Nikuze mbabarira, Nikuze mbabarira." Ijwi ryuzuye agahinda kenshi, ariko Nikuze ntabyo yari yitayeho. Nuko ngiye kumva Bucura ari kuvugira inyuma ya Nikuze asakuza ati: "Nikuze reka gutema Munyana, uri kumuhora ubusa, Nikuze sigaho." Numvishe ijambo gutema numva ni inkuba ikubitiye mu matwi yanjye. Natekereje ishoka cyangwa umuhoro, nkiri kwibaza ibyo ari byo Nikuze yari yangezeho. Nari nambaye ubusa buri, kuko niko nakundaga kuryama meze ngo nisanzure. Uburakari, umujinya n'inzika nari ndi kubyumva mu mpumeko ya Nikuze, ariko umutima wanjye uri gutera cyane ninginga ibisekuru ngo bindenze icyo gikombe. Ariko amasengesho yanjye yarayubusa, kuko Nikuze yari yarangije kumfata ibere ari kurikurura. Numva uburibwe budasanzwe, nuko ndamubaza nti: "Ese urampora iki mukuru wanjye?" Nikuze yansubizanije umujinya mwinshi afite agahinda mu ijwi rye ati: "Ugomba kuba igitambo kugira ngo umuryango ubone ibyiza." Nikuze yakomeje gufata ibere ryanjye ararikurura, nuko uburibwe bongera mu bwonko.
mbona icyo mfata ngo mwikize. Bucura we yari kurira asakuza cyane ati nimutabare nimutabare nikuza yishe Munyana. Bucura yari umunyantege nkeya cyane ariko yigiriraga umutima mwiza yita ku bantu bose ntawaheje. Yagiraga urukundo rwa kimuntu nubwo yasakuje cyane. Nta muntu n'umwe wo gutaba warawuhari kuko ari umunsi wo gusarura ibihingwa. Abaryama bari bawufashe nk'umunsi w'amateka. Bari bategereje cyane bose bari babukereye bajya kwakira imyaka. Muri ubwo buribwe roho yanjye iri gusatira gupfa. Impumuro ya data iri kumpumurira. Kwiheba bidasize ubwoba ari byo bimperekeje. Nibwo nibwiye nti ubumuga bubi ni uguhuma. Ntangira kubaza umutima wanjye nti ko ngiye gupfa ariko uyu muntu ugiye kunyica sate. Ese niki cyamuhinduye akibagirwa ko tuva indi imwe? Ibere ryatwonkeje rikaba ari rimwe tukaba duhuje na data na mama. Nicyo cyamwibagije ibyo byose agahinduka inyamaswa. Ese sate nifuje kubona isura ye, nifuza kubona isura y'umuhoro yarafashe ngo byiburu nyice mubona n'igikoresho kinyishe nkimenye ariko yarayubusa. Narindi gusaba ibidashoboka. Mu gihe nikuze we yari yabaye nk'umusazi yatunganije umuhoro mbyumva. Arambwira ati mbabarire Munyana, ni Imana yabihisemo kuba igitambo cy'urukundo rwanjye. Uburyo yavugagamo amagambo byanyemeje ko ari Bucura wamvuyemo. Amubwira ibyanjye na cyizere. Nuko mu ijwi ryoroshye cyane ati Bucura we, ibi ni biki wankoreye ko wari uzi ko ari ibanga ryanjye nawe? Kubera iki wampemukira kandi ari wowe wenyine nizeye mu baryama bose? Bucura yari ari kurira njye nkayita amarira y'ingona. Nuko arambwira ati Munyana we, urandenganya ntacyo navuze. Sinzi icyo nikuze yabaye. Bucura yararangije kuvuga ayo magambo, umuhoro umaze kwegera umubiri. Nikuze ari gukurira ibere ryanjye intege n'imbaraga binciramo. Ntegereje kubagwa ngo mbe igitambo cy'urukundo rwa Nikuze. Narateruye nti urampora ubusa mukuru wanjye we Nikuze. Ni impamu y'Imana ndahirira kubisekuru ko ntigeze nguhemukira ibyo nakoze byose nari ndi kurinda urugo rwawe. Nikuze ayo magambo yarayayobe wagira amatsiko menshi ashyira umuhoro mu ijosi. Arambwira ati gute wari uri kurinda urugo rwanjye wa kivume we? Wowe ibyo wabibasha gute utabasha kwirinda? Twese twari turi kurira kari agahinda mu maso y'abakobwa batatu. Sinarindi no kwibuka ko nta kambaro kandi ku mubiri. Icyo twese ni zari uko gisa, sinarinzi uko gisa, ariko mu majye nk'ayo ninde wabyibuka? Nikije umutima numva ubukonje bw'umubohoro mu ijosi ryanjye. Nuko ndaterura nti cyizere niwe wankunze sinjye wamukunze. Nari nzi ko ndi kwiregura. Nibwiraga ko Nikuze yamaze kumenya iby'inkuru yacu. Byahebye ko ajya ko Nikuze yari yifitiye andi makuru atandukanye cyane. Nikuze yari yabwiye ko atazigera abona umugabo ntaraba igitambo. Ndetse bari bamubwiye ko kuba cyizere yarapfuye ari uko avukana nanjye. Babihuza n'amaraso bamenye ku butaka. Nuko nyuma imvura ikagwa, Nikuze kumva ni ukuri kuzuye ndetse na mama nawe yaramushyigikiye mu byo yakoraga byose. Nikuze amaze kumva ibyo ngibyo aratungurwa. Ibyari umujinya w'umurandura nzuzi bihinduka umujinya wuzuye amatsiko. Nuko mu gahinda kenshi arambaza ati ibyo uvuze ni ibiki? Mu gihe nari ngiye gusubiza ngo mvugishe ukuri, Bucura yaritanguranije aramvugira ati Munyana ararengana cyizere niwe wazaga kumusura ashaka kumushuka ngo bakundane bazabane. Ndetse nanjye nari mbizi ariko cyizere yari yaransabye kubigira ibanga ngo utazabimenya. Nikuze yikije imitima nk'ibimurenze, numva imbaraga ze ziracitse ashyira umuhoro ku ruhande. Ndiruhutsa ngo ndarokotse simenye ko ari bwo urugamba rutangiye. Nikuze yahagurutse yihuta asanganira Bucura aramufata aramukomeza.
Bucura arataka nikuze n'uburakari bwinshi agira atuvuze ngo iki. Uravuze ngo Kizere yakundaga Munyana. Kizere ninge yakundaga ntabwo Kizere yari gukunda impumyi asize ngewe muzima. Mu gihe nikuze yari gutonganya Bucura nge nari ndi gushaka imyenda yo kwambara mpisha ubwambure bwanjye. Nubwo ntari nzi uko nsa ariko numvaga bavuga ko mu muco bibujijwe ko umukobwa yerekana ubwambure. Mu gihe nari ndi kwambara nagize amatsiko yo kumenya ibyo ndi guhisha. Nikoraho numva ndikunze ariko nibaza icyo abandi bamora. Ibitekerezo byari bitangiye kunjyana kure nibaza. Mbaza umutima ibibazo utasubiza nagaruwe n'urusaku rwa Bucura ataka cyane. Ati urukundo ntirugira inzira imwe rujya iyo rushaka. Kizere yambwiraga ko akunda Munyana. Ayo magambo yaranguriye mu gihe nikuza amagambo nk'ayo yaramuhinduye inyamaswa burundu. Narakabakabye negera aho bari kuvugira. Mu gihe ndi kubegera numva Bucura aratatse cyane ati ndapfuye ndapfuye ndapfuye. Nahise nsakuza nti nikuza ukoze ibice. Nikuza yarekuye umuhoro ugwa hasi numva ibirenge bye biri gusohoka icyumba cyanjye. Nateye intambwe negera aho Bucura ari guhumekera. Ntangira kumva impumuro y'amaraso. Amarira ashoka ku matama yanjye mbura ibitekerezo. Ndakabakaba negera Bucura mukozeho numva ibiganza byanjye biratose. Ntangira gusakuza ijwi ryuzuye ikiniga nti Bucura, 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 Bucura. Naramwiyegereje ndamuhobera ndamukomeza nkumva aracyafite akuka. Nabuze icyo mfata neka n'icyo ndeka umutima uratera. Amagambo ashira ivuga ntangira kwicuza impamvu nireguye mvuga ibyanjye na Kizere. Ndiyanga nibwira nti koko ndi ikivume. Numvise iryo zina ryo zina ryanjye kuko buri wese wari unyegereye yarapfaga. Sinarizi icyo namuhango murinde wenda mama nataha akomerezeho bamuvure. Mbega amaso yanjye yarambwambaniye koko. Naricaye agahinda karandenga. Akuka gake Bucura yari afite gatangira gukendera ndikumva. Nari narigeze kumva ko hari ubwo wagarura ubuzima bw'umuntu umwongereye umwuka. Narakabakabye negereza umunwa wanjye kuwa Bucura. Ntangira kumwongorera umwuka ariko amarira yanjye ashoka ajya mu kanwa ke. Namuhaye umwuka bigeraho nanjye ncika intege. Sinari nzi uko umuntu wapfuye aba ameze. Nukuri ubumuga bubi ni uguhuma. Umutima warakonje agahinda karanyica. Nshaka icyo nkora ndakibura mu gihe amaraso ye yari ari kuzura icyumba cyanjye. Impumuro yayo yari yatamye hose. Nari ndi kumva impumuro y'ubugingo mu mazuru yanjye. Nicaye iruhande rwa Bucura ndigunga nibaza icyo ubuzima busobanuye ndakibura. Nibaza uko umuntu asa biranyobera. Ariko icyanyobeye kurusha ibindi ni uko abatuye isi bose bagomba kuzapfa. Naribajije nti ese ko abantu bose bapfa ariko ntitubimenyere. Umutima wanjye waransubije uti ni uko abantu ari beza. Amarira nayo ni inyanja ikama igasiga imikuku ku maso no ku mutima. Intimba n'agahinda ni wo musaruro w'ubu buzima. Kuva ubwo natangiye kuvuma igihe navutse kuko ni wo munsi wabayeho. Nari nicaye hafi ya Bucura irungari ryose. Nibwo natangiye kwibaza impamvu tuvuka kandi tuzapfa. Nibaza icyo bimaze biranyobera. Ntangira kubaza Imana impamvu yabigenje gutyo igatanga ubuzima kandi izabwisubiza. Ese biri kurushywa n'iki? Ubundi yagiye ibugumana. Ibibazo byamanye iby'akamenamutwe ariko intimba ye yakomeje kuzura umutima wanjye. Nuko urumva urupfu nicyo kintu cya mbere kinkwiriye muri ubu buzima. Nuko mpamagara data ngira nti data ese aho uri kunyumva? Ko ari wowe wambyaye Yesu urankunda. Niba unkunda kuki wansize mu iyi si? Nzicwa n'intimba ingana gutya. Ese iyo ureka akaba ari njye wigendera n'ubundi ko kubaho utabona ari nko gupfa uhagaze? None data dore aho nicaye ndikumva impumuro y'amaraso ya mwene mama. Uko ntazi isura ya Bucura niko ntazi uko amaraso asa. Ariko iyi mpumuro yayiza nguma ku mutima iteka.
Rero data ndakwinginze niba nkunda koko wikomeza kundindira muri isi y'abazima. Habwo ngwino njyane mu isi y'abazimu hafi y'ibisekuru byanjye. Hamuzajya mundeba mukanyishimira. Sinzongere kwitwa ikivumu ukundi. Ndambiwe guhungwa n'abankunze ndetse no kubura abankunda ari njye biteye. Data ngwino ntware, ngwino ntware, ngwino ntware ndakwinginze. Nategereje ko data nsubiza ndaheba, nuko ndyama iruhande rwa bucura numva amaraso ye yabaye nk'inyanja. Nibwo natangiye kwibuka ko hari umusozi wacu bitaga umusozi w'ibitangaza. Ndibwira nti iyo abanarebaga nagateruye bucura nkamujyanayo, kuko nkinginga ibisekuru byacu bikagarura bucura. Ariko nakwibuka ko uwo musozi mama yawunjyanagaho nkiri muto ngo ibisekuru bimfashe ndebe, ariko bikaba iby'ubusa. Nanone nibutse ko kuri uwo musozi abaryama bahateraniye ari benshi, binginga ngo imvura igwe, ariko ikirere kikima amatwi abaryama ndetse n'ibisekuru byabo. Mu gucika intege kwanjye nta kindi nari ndi kwibuka uretse amajwi ya bucura anganirira udukuru twamva he najya he igihe nabaga nigunze. Akamba hafi ambwira ari kumbeshya ko ibintu bizaba byiza, none ibyo byiza yambwiraga agiye atabibonye. Umutima wanjye na roho yanjye ntasize amatwi yanjye yari yatangiye kwakira ko bucura yagiye atagihari. Natekereje uko nahunga nkavaho, kuko nibwiraga ko nikuze yagiye kundega kuri mama, ko natwaye umukunzi we cyizere. Nuko bombi bakamfatanya bakanoza umugambi wabo. Naregutse ndakabaka bamfata ku mutima wa bucura ndamubwira nti nugereyo uzansuhurize data umuhobere cyane. Umubwira utagahinja kavutse uri gupfa ubu kabaye inkumi ariko ntikareba. Umubwira utariko karumva niba warigeze kukaririmbira kari mu nda, ijwi ryawe kararizi. Kandi uzamubwire ko mukunda cyane nubwo ntamuzi. Hari ijwi ry'umugabo nakundaga kumva iyo ndi njyenyine riririmba uduhozo, nkibwira ko ari irya data. Maze kubeshya ubwonko bwanjye gutyo natangiye gupakira ibyo nita imyenda yanjye, nibwira ko mfashe urugendo rurerure cyane ntazi iyo ruzagarukira. Kubika imyenda ntibyantindiye. Umutima wuzuye amaganya ndi kwibaza iyo nderekeza nta muyobozi nkabibura. Ariko ayo yari yo mahitamo yo gushaka iyo njya wenda nkazagaruka iwacu baracururutse. Namaze kubika ibyo mbika nkabakaba negera umuryango. Uko nari ndi kwegera umuryango nasitaye kuri bucura kubera ubwoba bwinshi n'intege nkeya. Naguye hasi huzuye amaraso ndiyaranjajara ndahaguruka nkozaho umuryango uri ndasohoka. Ngeze mu myugariro numvisha amajwi y'uruvange, abagabo, abagore, abana n'abakecuru begera iwacu bari gusakuza cyane kuko bavugiraga icyarimwe sinumvaga ibyo bavuga. Ubwoba bwaramfashe ntangira gushaka iyo nyura ngo ntahura nabo. Ariko umuryango usohoka wari umwe. Nafatirije ku nkingi zari mu nzu yacu n'abo bantu nabo baza begera iwacu. Ngeze mu muryango numva nikuza arasakuje ati nimumufate atabacika kandi amaze kwica bucura bwa mama. Numvise batereye hejuru icyarimwe bati uwo mwicanyi ntaducike. Nikuze yaravuye kungambanira ko nishe bucura. Mpagarara mu muryango mburaho nerekeza ncika intege. Abaryama nabo banyegera basakuza bati impumyi y'umwicanyi, impumyi y'umwicanyi.